umukino ugomba kuba mu masaha make ari imbere. Ni imyitozo umutoza Javier tifuje gukoresha abakinnyi ibintu byinshi, nta nubwo bibaho mu mupira w'amaguru, ntabwo yabavunye. Navuga ko uhamugani mu myitozo ya nyuma, mu myitozo ya nyuma saburiya ngo hazama akantu ko kugorana no kubakoresha imyitozo ikakaye, kuko bishoboka ko ahubwo wagira risk yo kubura umukinnyi ku munota wa nyuma. Ahanini usibye no kuvuga ngo ni ukwanga kubananiza, ahubwo ashobora no kuvunikiramo. Usanga rero bagomba gukora imyitozo iba yoroheje. Ku munsi w'ejo rero nubwo ari yoroheje ariko bakoze myinshi, bakoze amasaha menshi. Bakoze amasaha menshi, bari baryohewe n'utwitozo tworoheje, twari turimo utuntu twinshi dusekeje two kutwenjoyinga, ariko harimo utundi tuntu turi tactico ubona ko Rayon Sports yari ikeneye tuhe. Mu myitozo yo ku munsi w'ejo, umutoza Javier Martinez Espinoza n'umutoza umwungirije Kirasara bize cyane, bigishije abakinnyi cyane gutera ama non-stop barivuye ku ruhande rw'iburyo ari ndende ikaza ikagarurwa n'umudefanseri, iyo deuxième ballon niza kugaruka kuri CDB uri mukina hagati mu kibuga cyangwa Nizeyimana Mirafa arayikoresha iki, bya bintu abareyo baheruka kuri Kwizera Piero ya barivuye muri box aho kugira ngo umuntu ayifunge yongera ayisubize inyuma batangire bundi bushya. Kuki utareba uburyo wa place deuxième poteau ngo haboneke igitego? Icyo Rayon Sports ikeneye ni ukurema uburyo bw'ibitego. Niba Rayon Sports imire mu buryo bw'ibitego bwinshi buvuye kuri balo zivuye ku mpande, kuri Gilbert, kuri Radu, kuri Rutanga, kuri bagenzi babo aho ngaho, cyangwa ikare mu buryo bw'ibitego buvuye ku buryo CDB arimo acomekera ba rutahizamu wenda Sarponga agasigara en contre un, kuki ataboneka n'uburyo noneho bwa deuxième ballon izi balo zituruka muri box ya equipe adversaire zigasanga hari umukinnyi nka Mirafa wenda cyangwa CDB uhagaze inyuma ya box ushobora guhita shotamo. Ni kimwe mu byizwe mu myitozo yo ku munsi w'ejo. Ikindi kizwe mu myitozo yo ku munsi w'ejo ni ukongera ball possession, kugumana umupira ku buryo bakurikiranye imyitozo yo ku munsi w'ejo. Kubera ka kantu kari kabari mu mitwe baravuga ati iyi myitozo nabona ikipe none irimo gukina nka Ethiopia, abo bantu kuko abanyarwanda bari byo match Ethiopia ipasanya, nibyo ngibyo byagarutswe mu myitozo ku munsi w'ejo. Ariko muri ibyo ngiye byo amasanza re no gutera ama non stop abareyo ni imyitozo yabaryoheye kuko ntabwo baheruka kubona umuntu utera amashoti ya kure ngo no kuzanya ya Mirafa na CDB ni bo wabonaga babikora neza. Nuko zarene abaza byaza umusaruro ni imyitozo ku munsi w'ejo. Abakinnyi bose bari ari ku kibuga bose ba Rayon Sports n'abarwaye mu witwa Amran Nshimiyimana nawe yarahari, Saddam Nyandwi ufite ibibazo bya contrat ye turabona licence imwemerera gukina champion y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda nawe yarahari, na Iradukunda Eric Radu ufite personal issues, ufite ibibazo bye bwite bitatumye akora imyitozo ibiri iheruka nawe yarahari. Ni imyitozo yakurikiwe n'abafana benshi. Yes, ni imyitozo ku munsi w'ejo yakurikiwe n'abafana, burya haba harimo na abareyo hari uburyo twimerera twikumburira ikipe yacu, bavuga ati giye bumbuye murere uko byagenda kose uyu munsi ndararangize mu nzovu njye kuyireba, ntago ari ukuvuga ngo nkumbuye umukinnyi runa nkumbuye reyo nkumbuye murera ndashaka kubona uko bameze uko gahunda zimeze se bahagaze bate bari gukina bate. Ibyo byose rero navuga ko ari ibyo kurebaho abafana baba bagiye ari byo bagambiri. Igihariho ni kimwe mu myitozo yo ku munsi w'ejo, ntabwo uwitwa Iradukunda Eric Radu yagaragaye, ariko ni ejo bundi ntabwo yari yagaragaye. Ku munsi w'ejo ho yahageze saa 10:50, urumva imyitozo yatangiye ku isaha y'isaa 9, navuga ko ari indisipline iri ku rwego rwo hejuru. Kuva yava mu ikipe y'igihugu barabanje baramubura aho bamuboneye, banamubona yakererewe, umutoza ufite igitsure ntabwo mwemere kwinjira mu kibuga. Nakomeje kubivuga, uyu mutoza kuko kubana n'abakinnyi arabishoboye, ariko anatandukanye na Robertinho, nuko Robertinho byose yabaga yabyoroheje.
uje wese agahita mwemerera ariko uyu ntago yamwemereye ku munsi wejo radio yarahageze abafana barumirwa mbona bamwe baravuga bati uyu muntu uzaya amasaha ahabya kusobanura abatoza ikibazo yahuye nacyo ariko birangira n'ubundi umutoza umwe yashatse gusa nk'uzenguruka ikibuga ngo abiyirukankamo gake gake ya umutoza ahubwo ati genda wicara ara ku ruhande byeri waramutse gata mwaramutse neza waramutse neza Jean Paul waramutse mwaramutse ngabo ndi discipline na amahoro ndakomeye uhageze turimo dukomeza gukanuka indiscipline na kantu gashaka kwica tara y'umukino arebye nabi of course ndagira ngo manze nisegure kubera ko natinze gato kazi kareka ngo se ariko nkuko nkunda kubibwira abakunzi ba Real Time uko mbonye kanye nange banumva naza tukaganira ninje rero muvuga ingingo ikomeye cyane ya discipline hari publicité nje nkunda babamamaza imipira y'imodoka yitwa Michelin bakavuga ngo power without control is nothing no kuvuga ngo ubuhanga waba ufite bwose butagira control butagira discipline butagira gushwishakamo rutangira ntacyo bwakumarira na kimwe Radu twese twemeranywa yuko n'umukinnyi ukiri mutoya n'umukinnyi ukina neza rwego rwe nubwo hari byinshi n'ubusanzwe akwiye gukosora ariko n'ubundi football ni kimwe mu buzima busanzwe ibintu byose uhora wongera imbaraga ariko hashije impano ayifite impano arayifite ntabwo dushobora kubihakana ahangaha arayifite impano y'umupira w'amaguru arayifite yemwe ndetse yagiye anafasha Rayon Sport muri match nyinshi cyane nawe yifasha bien sûr kuko ahugera nawe bakaguhamagara muri equipe nationale nawe ubutangiye nk'ubu muri nationale afite ibihumbi bine bya miliyoni enye za prime no kuvuga ubundi kuri match qualification n'ibihumbi bitatu bayitsindiye Kinshasa babona miliyoni ya prime babona qualification ya phase finale ya CHAN bahita babaha miliyoni eshatu ubwo ni miliyoni enye none se ngaho rero kwezi kumwe abacuruzi bayabona i Kigali ni bande ni bangahe biragoye ubwo nanze kuvuga bafunkiye ikinampangayikishije kuri Radu nuko atari ubwa mbere kuba dufite nuko n'ingoma muri camp ingoma bigeze naho yigeze kuburirwa irengero biza kugaragara ko nanone yari kujya kwari Hilal mbere yo kujya kwari Hilal none se ni muziki cyo gye Batista bari bamuhaye uruhushya rwo kujya mu rugo umunsi yavuze azagarukiraho ntiyagaruka agarutse asanga Batista ni uhari muribuka ko yamukoresheje imyitozo isanga imuhari n'igihano urumva tugira ngo byo arabiretse ariko bantu muganira nawe bantu mugendana nawe bantu musangira nawe mujye mumenye ko uwo mwana ni mutamugira inama murimo muramwangiza Radu niba urimo kutwumva turagukunda cyane rwose tuzi ko twigeze no kumwakira hano muri studio aranatuganiriza cyane n'umuhungu mwiza cyane rwose ntabwo twifuza gutakaza iyo tara ntabwo twifuza gutakaza Radu wacu agomba kugira discipline ukagira discipline ukazamuka mu mikinire ejo nkazakumva nawe wagiye gukina mu gukina na rwatubyaye n'uzo zo bigarutseho turanabashaka muri starting lineup y'amavubi nabwo ejo twanabivuzeho biradushimisha kuba muri 18 ariko none turanabashaka mubanzamo turanabashaka abakinnyi ba Rayon Sport mubanzamo Nubu ngubu ni ntangiriro nziza kuba muhamagarwa kandi mugasigara muri 18 biradushimisha ariko bizadushimisha kurushaho mu gihe muzaba munabaza muri equipe nationale ntiwabanzamo muri equipe nationale muri club ya udakina ikintu cya mbere Jean Paul nakora ni ugushima Javier Martinez uburyo yitwara muri izi cases ni umutoza ufite igitsure ku munsi w'ejo rwose Radio yarahageze imyitozo ibura nk'iminota nka 30 irangire Martinez aramubwira araza aramusobanurira ariko se ubundi tutagezaho ariko ubundi imyitozo buri minota 30 wowe wamushyiramo ariko yanamwangiye kwirukanka ku ruhande aravuga ati byorere nta mpamvu byorere rwose byorere ariko reka wumve uburyo Martinez yagisubije asubiza kuri iki kibazo cya Radu with a very big professionalism no mutoza kabisa w'umunyamwuga uzi ko ibi bintu wumva ko ibi bintu bimazemo iminsi kandi abisobanukiwe ni mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru nyuma y'imyitozo ujegeza amahanga iyo siporo kenza kumva inyuma had no Radu, you had no Saddam. What about them? What's the response? What the answer? Well, so, Radu, he had a personal problem, and the other one is Saddam. Saddam, he has a
problems with his contract. He's not available yet, but actually we have a many good replacement for them. Who is? You'll see it tomorrow. You'll see it tomorrow. We saw Radu coming late a bit in the training sessions of today, and yesterday he didn't respond. He didn't come. Did you talk to him? What's the personal problem that he got? Well, whatever you do in the dressing room, stay in the dressing room. It's for respect for them. I mean, for him, I'm giving them respect. But well, when it's personal problems, we have to respect. Now, the tomorrow's game, we are going to. Umutoza Martinez Espinoza yavuze ati Radu afite ibibazo bye bwite bitamwemerera gukina, ati Saddam afite ibibazo bya contract nawe ntabwo arabona licence imwemerera gukina. Tutariko se ibibazo Radu afite ko mwaganiriye twabonye muvugana ni ibibazo ki atakoze imyitozo ku munsi w'ejo n'uyu munsi akaba yahageze yakererewe bigaragarira burumwe. Ibibazo afite ni ibi, aravuga ati kubera management ya vestiaire ntabwo nshobora kugira icyo mbivugaho, gusa tugomba kubikoraho kugera birangiye. Ni umuhungu w'umuhanga, tugomba kuganiriza neza. Muri management ya vestiaire ntabwo nemerewe kugira icyo ntangaza ku bibazo afite kuko ni ibye bwite. Tutise ku munsi w'ejo ubwo twamuganirizaga ku munsi w'ejo, uraza gukuraho ikindi gisubizo, uraza kugenza gutavuga ati mfite ibisubizo byinshi, mfite abakinnyi benshi bashobora gukina imyanya irenze umwe, atubwo rero nzashaka mu umwe. Tuti probabilities yari nizihe, ati muzabibona ku munsi w'ejo. Yes, ariko igihari bagiye tubona abatoza igihari kigaragara bavuga mu buryo buri straight, bagakundana umukinnyi, bakanasobanura ibyo byose, ariko kuba adashaka kubigarukaho ni professionalism. Ni professionalism nabivuze ngo kubera management ya Rwambariro aba arabyumva yuko bishobora gutera frustration umukinnyi, bikaba byamutera ikimwaro, bikaba byakwangiza umwuka mwiza muri vestiaire. Ariko ntacyaba guhisha nyine yarimo kukubwira yuko yanze kubivuga kugira ngo bitagira ibindi bibazo bitera, ari bibazo biri personnel se kugira atabivuga. Ntekereza rero yuko Radu nk'umuntu umaze kugimbuka, rega umuntu umaze kugimbuka ni byiza, vie privée ni nziza, ariko iyo vie privée itangiye kubangamira akazi ni ngombwa ko abantu babikubwira, ni ngombwa ko abantu babikubwira. Kandi ntabwo twifuza ko byageraho biba ibihano, ntabwo twifuza ko byageraho biba ibihano, ntabwo byaba ari byiza. So ngira ngo yenda kuri Radu niki umuntu yabavuze Jean Paul mu myitozo wabonaga probably ashobora kuzakoresha Eric Rambona kuri kabiri. Yes, kuri kabiri Eric Rambona ni uri favori cyane, ni uri favorable nako cyane, urebye uburyo uburyo akina, uburyo amukinisha, n'uburyo namukunda imbaraga. Imbaraga niwe ashobora gukinisha, ariko binanze yakinisha Samuel Ndizeye n'umukinnyi nawe warumaze igihe afite cheville, aburiza aze no gukina muri access, nako aze gukina ku ruhande cyane kuko aranyaruka arihuta. Aha, good. Arihuta naye muza muri access central, arihuta cyane. Nibyo rero ni ibisubizo bishoboka. Ikindi nuko n'ubundi 11 bashobora kuza kubanzamo ni Yves Kimenyi, uko twabibonye mu myitozo ku mugoroba afite muri axe Uragire Said na Rugwiro, ni duo igoranye no kuba wanayikuhinduranya. Hanyuma akagira Rutanga na Irambona bwo kuri kabiri, akagira rero hagati n'ubundi n'uwitwa Mirafa uhagaze neza na Komodoro Olekwe, ndetse kandi akaba afite abasore batandukanye, CDB Omar, akagira Iranzi Jean Claude, akagira Sarupongo na Gilbert Mugisha, akaba ariwe 11. Ariko nanone umukinnyi Fabrice Mugeni ari gukoresha imbaraga nyinshi ngo yagaruka, umutoza avuga ko hari byinshi akimukeneyeho ko azamuraho kubera ko yari amaze igihe adakina. Ngibyo ibya probable na peu ku munsi w'ejo. Birumvikana ko umuntu wese ahita agira amatsiko avuga ati okay, tujye tubona myugariro ku ruhande rw'iburyo. Uyu Radu yajyaga bikora muri AS Kigali yahengetswe ku ruhande rw'ibumoso bigakunda. Danilo muri Real Madrid yarabikoze birakunda, abitwa ba Hector Bellerin muri Arsenal barabikoze birakunda. Ariko kubona umukinnyi ukina ku ruhande rw'ibumoso wahengetswe iburyo ni karari, ni ibintu biba gakeye. Ese Eric Rambona wari tayari kukuba yakina muri iyo playing style yo gukinishwa mu ruhande rw'iburyo kandi asanzwe akina ibumoso? Nawe twamuganirije nyuma y'imyitozo yo ku munsi w'ejo, aratubwira ati ndi tayari kuko tuzi ko tugiye gukina n'ikipe ikomeye,
tuzi nicyo dukeneye kandi akaguru kanje kinjyo nako karakora cyangwa gukinisha amaguru yombi. Eric irambona twaraganiriye. Abari bari mu ekipe y'igihugu baje mu kumeza neza turiteguye nta kibazo dufite. Abantu bamaze iminsi bakurikirana imyitozo barabibona ko ashaka kuba impinduka, abakinnyi bombi bakina ku ruhande rw'iburyo haba Iradukunda haba na Saddam bose ntabwo barimo gukora imyitozo. Byagaragaye ko ashobora kuzakina umukino ku munsi w'ejo. Akaguru k'indyo usanzwe uri umukinnyi ku ruhande rw'ibumoso, akaguru k'indyo usanzwe ugakinisha match y'ejo yiteguye ku ruhande rwawe. Kugeza kuri uyu munota umukinnyi wese yakina match. Iyo match itaragera ngo risi igihanze, buri mukinnyi witeguye gukina match. Ni muri urwo rwego rero nanjye nditeguye nk'uko nakina match, amahirwe nyabonye nzakina nyine nk'umukinnyi mukuru. Ariko se wigeze ukina kuri kabiri, wigeze ukina ku ruhande rw'iburyo, akaguru kawe k'indyo gakora ku ruhe rwego? Nkinisha amaguru yombi ku buryo akaguru k'indyo nako kakora nta kibazo. Watera santire y'indyo nta kibazo rwose, nta kibazo. Ingamba rero muzahura na Bugesera fronti yawe cyangwa se abataka barimo nabo mwahuye nakina n'abacamarara n'abandi batandukanye, nta pesha ufite nk'umuntu uzaba uhengetse. Iyo ugiye guhura n'abakinnyi mwakinanye burya birora ko ari ukuntu bubazi, ntibivuze yuko match wabasuzugura cyangwa ugiye ubike ko n'abakinnyi beza, ariko burya ikigoye no gukina n'umukinnyi utazi, ariko iyo umukinnyi munsi ari avantaje bihari. Umutoza abaye nk'uwa gatatu mu mezi nk'abiri, niki wenda kuko ikipe uyirambye muri n'umwana w'ikipe, ni umutoza mwabonye gute ugereranyije wenda n'abahava havuye mu minsi ishize? Abagiye ni abatoza beza, ariko itandukaniro ry'uyunguyu, uyunguyu arahakora ameze nk'umwarimu. Ibintu atubwira ni ibintu by'ingenzi buri wese akenera muri match. Aradufasha, aturemamo icyizere ku buryo ntekereza yuko nabona igihe azakora ibintu byinshi byiza muri ekipe. Ariko Eric, ugiye gukina contre Bugesera nk'uko yari abivuze mugenzi wanjye, mugiye gukina n'abakinnyi barimo abo muzi, harimo Peter Otema na Shaban Hussein Shabalala, nibo bakina ku mpande, aho ushobora kuza uhangana nabo mwarakinanye. By'umwihariko Shabalala, ugiye kumusobanurira nk'abantu cyangwa ugiye wakina wese uwo wamusobanurira wese, ni umukinnyi ukina gute, ushaka kumufata yamufata gute? Shabalala afite uko akina, ntabwo najya kuvuga ngo akina gutya, ariko ngenzi uko akina. Ni umukinnyi wihuta, ni umukinnyi ufite uri danjere. Ntekereza yuko icya mbere umukinnyi wese yahura wajya guhana Shabalala ni ukumwitondera, ntabwo ari umukinnyi wo guhubukira. Ibi ntabwo byashoboka kwakira mu migizi noneho ku isaha y'isaa cyenda abantu benshi ku wa kabiri baba bari mu kazi. Nubwo ari benshi ariko ntabwo ari abashomeri burya barakora. Kugira ngo rero barebe bakurikirane iyi mikino biragoranye, birasaba ko byibura bayishyira mu masaha y'igiye imbere, ku buryo umukino ujya nka saa kumi n'ebyiri abantu baba bakikutse imirimo bakaba bajya mu kazi. Ibyo rero Rayon Sports ibyandikira federasiyo, federasiyo ibihe umugisha. Nibyo twaze tuvuga mu kiganiro. Yitwa Bugesera ihita ivuga iti ntabwo twabikunda. Ntabikunda kubera umurimo. Nibyo twagarutseho ku munsi w'ejo tuvuga tuti Ferwafa yashyize mu gaciro cyane, kuko imwe mu nshingano ifite harimo no kureba inyungu z'abanyamuryango bayo. Niba rero yaravuze iti Rayon Sports turabizi nta handi ikura ku banyamuryango bayo, ikura ku bafana, yakura amikoro ku bakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda, kandi abo ntibashobora kuboneka ku mubyizi mu masaha y'akazi. Reka twubahirize icyifuzo cya Rayon Sports, bazakine saa kumi n'ebyiri z'umugoroba. Twabigarutse birambuye ku munsi w'ejo, ni ibintu twanashimiye kuba Ferwafa yarahaye agaciro icyo cyifuzo cya Rayon Sports, ndetse tunanenga uburyo Bugesera yari yabanze kubyanga mu by'ukuri ku mpamvu zitumvikanaga, kuko urabizi neza ko Bugesera nayo yigeze kubisaba, ntiyigeze gusaba kwimura umukino wagomba kubera saa cyenda n'igice bikanaba kuri Stade Regional Nyamirambo. Rayon Sports se kutababwiye ngo gihe kanishyuza bitatu, kanishyuza amafaranga menshi, kuki si icyo gihe kumwe rero ko ngo ari uko ifite abafana bava kuruhuha? Ntabwo ntekereza yuko Bugesera irusha Rayon Sports abafana kuruhuha. Aba rero banaturuka Rusiza ubona na Bugarama baraza, sibyo? So yende ikitugo kugitindaho, twakiganiyeho ku munsi w'ejo. Icyiza kirimo nanone ni uko Bugesera yaje nanone kureba igasanga ibyo yari yatekereje atari byo, aho igahitamo guhindura icyemezo cyayo. N'ubwo n'ubundi imizi neza yuko nta kinini yari kubihinduraho, ariko icyashimishije ni uko mu nama yabaye kuwa gatanu yarangiye amakipe impande zombi zibyumvikanyeho. Tukaba tudashidikanya ko uyu munsi tuza kureba umukino uryoheye ijisho, umukino uryoheye ijisho neza cyane, gatanu kuri gatanu.
ubwo abakunzi b'ikipe ya Lyon Sport barasabwa iki jambo ku munsi w'ejo twari twatangaje ibiciro ariko hari impinduka zabaye yes mu mpinduka ubwo igihari ni kimwe nuko abafana bara comprehensive cyane cyane abanga ba bishyura aha hasanzwe ari bibiri ari n'abantu gusa nabo benshi ariko muri ariko gusa igihari gikomeye wenda umuntu gatare yanagarukaho nuko nubwo ibiciro byahindutse ariko ntabwo umupira urahenze ufite byinshi bisabwa ntabwo nkuko na president Lyon Sport yanabitangarije abagize fanbase ntabwo nubundi bizahinduka kandi cyane cyane muri iyi myanya yahatwikiriye VIP aho rwose bagomba kuzajya banayishyura menshi ndetse naha hasanzwe ha bibiri igitekerezo gihari no kuwenda nk'abantu bari mu mafan club hari uburyo discount yo bayikorerwa kwera ko batanga byinshi yasho kuko bakagira n'itandukaniro n'abatazibamo muri murwego rwo gushishikariza abantu kujya muri fan club ariko nakubeshye kugera uyu munsi simbo n'umuntu utaje muri fan club nuko utamenya akamaro kazo nuko ngewe ibi ndabye advantages zo muri fan club icyambere kumenya makuru ya equipe utayatoraguye mu muhanda icyo ni kimwe gutanga igitekerezo cyawe kandi kikakirwa kubaza ibyo ukorerwa kuba nyiri chipe ownership kubaza uri muri fan club wabaza ukabaza president Sadat uti ABCD ibintu twumva ni ibiki bakabigusobanurira ariko sazagusanga azagusanga mu rugo cyangwa heza kugusobanurira icyo ni kimwe noneho no gutanga inkunga yawe yabitekereza niyo amafaranga ukabinyiza muri fan club ibyo byose nibyo bigaragaza umurayo w'ukuri umuntu rero utari wajya muri fan club waracyerewe ariko ntago bivuze yuko umwanya washize ni mwibumbe mu mafan club niba mushobora gushinga wanyu muyashinge niba mushobora kujya mu yariho arahari menshi cyane hanyuma ariko twese tuzibone twese turi muri fan club urumva ko noneho na avantages zatangiye kugera ko ari muri fan club bavuga bati tuzagabanyiriza gusa umuntu tugaragaje ko ari muri fan club wote muri fan club nubwo tubizi neza gukunda Lyon Sport ariko nawe hari byiza bitazakugeraho yes igihari ni kimwe igituma ibiciro byiyongera bijyana n'uburyo ekipi ihenze kugira ngo n'ubusa Lyon Sport iheruka kwinjiza ifaranga rya ni kera ubwo rero kugira ngo iyo ekipi ize kubaho neza itanga umusaruro contribution ya buri wese bikenewe ibyo bikenerwa rero hazamo no kuri stade kuba kwitabira ibiciro byazamuka no kwitabira ibiciro rero ni 2000 ahasanzwe 5000 ahatwikiriye hanyuma n'ibihumbi 15 muri VIP n'ibihumbi 30 muri VVIP n'ubundi ariko nibwira ko kugira ngo ufatwe neza uhabwe serivisi nziza oye nk'umuntu uri muri VIP ahubwo ugomba gutanga ayo mafaranga kugira ngo tugure n'abo bantu baguha serivisi ariko kubanza muri VIP nta comprehending da oya nta comprehending icyaba akeneye ni ugusanga intebe y'imeze neza umuntu watanga veni na talanti yawe nta kibazo bafite kabisa ubwo rero reka tujye muri ya faze ya nyuma y'ikiganiro cyacu yagerayo amahoro muri agerayo amahoro uyu munsi tugiye kugaruka noneho ku bana bakiri batoya bagomba badukurikiye baba bagomba gukoresha neza imihanda cyangwa se umuharuro akagarumise nibuka arantu tukiri bato ari iremera ku giporoza ari cyo cyapa cyamaze imyaka myinshi ku buryo iyo nzu bageze bayita ngo ni ku muhanda z'umuharuro kuri cyapa cyamaze imyaka myinshi arumva abana rero irinde kujya mu muhanda utari kumwe n'umuntu mukuru umuntu mukuru kandi nawe niba uri kumwe n'umwana ku muhanda genda umufasha akaboko byanze bikunze ku mwana ntago bimenye wabona nagucitsa kiruka mu buryo utatekerezaga ikindi gendera ku ruhande rw'ibumoso rw'umuhanda iteka ryose kugira ngo imodoka cyangwa ibinyabiziga muri rusange bituruke muri direction ureba aho kugira ngo biguturuke inyuma irinde rero kwiruka mu muhanda cyangwa ngo ukiniremo mu modoka abana bagomba kwicara mu ntebe z'inyuma kandi bakambara imikandara kubera ko umwana wicaye mu ntebe y'imbere ushobora gushidika yakoze nko kuri freyame utabizi ugasanga imodoka irahagaze mu buryo butunguranye none mu guhagarara ugasanga ari nk'indiri ikuri inyuma irimo igendera kuri ritme wagenderagaho ugasanga irakugonze kandi atari byo umwana wagomba kwicara mu ntebe y'inyuma byanze bikunze ikindi kandi ni ukwiri bagira ingeso mbi ugasanga umwana ari mu modoka inyuma akagenda bafunguye ibirahuri abana basohoye umutwe pire ni ibintu bibi ni nk'ukuntu nanga kubona umuntu utwaye umwana kuri moto
oye hari giye ajya ko ajyaho n'umubyeyi we akana bakagashira hagati uwo deja icyambere mukoza makosa kujye kuri moto muri batatu icyakabiri mutwaye umwana nta nakasika mwamwambitse noneho ikindi rero namwe nimutekereza moto ukuntu igenze umuntu mukuru igushije umwana rero mbwira ukuntu byagenda noneho rero mu modoka rero nabwo hari abantu bagira iyo ngeso icyambere umwana nabwo yemere kwicara hari imbere mu ntebe z'imbere iruhande rwa shoferi ntabwo ari byo kuko mushobora kuba mugenda umwana agakubaganya agakora kuri vola ukabura uragize ukaba cyangwa se agatsikira akazamura frame mu buryo butunguranye murimo mugenda so umwana yicara inyuma ubundi iyo biri na byiza ahubwo burya nabonye abasirimo kurushaho nk'abana bakiri bato cyane babashyiramo n'intebe yabo intebe ibafunga n'uko buryo batarambuye exactly nana kandi kano nabonye katari keza gatare byabaye itegeko uyu umwana yicaye imbere ni ikosa rihanwa na police abantu barabyumva none umwana bamushyira inyuma mu kumushyira inyuma ugasanga umwana ntabwo yicaye ahubwo ahagaze hagati y'intebe zombi z'imbere ibaze rero friendye brisco magurya umwana ashobora no guca mu kirahure cyane hey. Urumva ntabwo ari byiza ikindi kintu rero nanone tutagomba kwibagirwa ku bana gatare hari igihe wenda ubugiye kuri supermarché hari igihe wenda ubugiye kuri bank ntabwo byemeye gusiga umwana mu modoka kuko hari ukuntu usigamo nk'urufunguzo ugahita usohoka ukigendera ugiye nko kuri ATM ahantu hafi ugasigamo umwana umwana ushobora gusanga yakanze ahantu utanamenye imodoka igahita yahuranya abantu ntabwo ari byo rero umwana niba uvuye mu modoka mukuremo mujyane musohokane kumusiga mu modoka ntabwo byemewe ni abareyo baba bagomba gukangurirwa gukomeza ku yesu ku impamvu tuba tubibwira abareyo nuko nta gushidikanya polisi yabonye agaciro ka Rayon Sport yabonye agaciro k'abareyo isanga byaba byiza dufatanyije twese mu kubaka umutekano mu muhanda mureyo rero aho uri aho uva ukagera turagusaba kuba intangarugero mu kunoza umutekano wo mu muhanda nyamuna irinde gutwara imodoka wasinze irinde kwangiza amategeko y'umuhanda ibyishimo njya mbona bamwe nubwo nsigaye nkunda yuko bigenda bihinduka ukabona kubera ko ikipe yatsinze baragenda kurasira mu muhanda abantu bicaye hejuru mu madirishya y'imodoka ntabwo urigerayo mahoro harimo risike yuko umupira ushobora kuba ari uwanyu murebye kandi ntabwo twifuza yuko umupira wa Rayon Sport uwanyuma urebye twifuza ko bagenzi bacu babareyo bakomeza kugira ubuzima bwiza bakabaho bakagira umwanya uhagije wo kugeza ikipe yabo so bariyo rero twihe intego yo kuba intangarugero mu bijyanye n'umutekano muri rusange ariko umutekano wo mu muhanda by'umwihariko kubera ubufatanye bw'iyi gahunda yagereyo amahoro hagati y'ikipe ya Rayon Sport n'ubuyobozi bwa polisi yacu iyi gahunda iri serious cyane wenda bagenzi bacu bo muri Sunday Night bazabigarukaho ku cyumweru uwitwa Medi umwe mu bahanzi bakunzwe kurusha abandi mu Rwanda ari mu maboko ya polisi kubera ibi bintu byo kutubahiriza gahunda yagereyo amahoro iri serious rero nta blague zirimo nta blague apare wa mugari blague apare oya ni bo nta waseka uwo byabayeho ariko ni iminsi itanu itajuririrwa uragenda ukayumva no kubiseka wabisekerera ntese ko agapfa kaburi wari impongo ese hari igihe batababwiye yuko nyine gutwara imodoka wasinze non seulement ari ukwiyahura ariko noneho ariko no kwiyahura mu ngano ariko se ubundi ni ugutwara imodoka wasinze cyangwa no gutwara imodoka wanyoye inzoka hari igihe umuntu avuga ngo sindasinda ngo reka nkomeze ubwirwa ni ikize kuko ari pibisipimo umuntu yavuze ngo data ngo yarasindaga yasinze cyane ngo akavuga ngo nimunyicaze kuri vora gusa nyuma duha ngo ndayivuguruye noneho bati ibyo byabayeho ahita mubavuga ngo ariko nibyo yaje kuzira nyine wese ubu byari kumara kangahe nyine ngo ariko nibyo yaje ubwo urumva abo babibwiraga bari batangiye kumwemera ariko ati se ko urumva ari atarira ariko bahita bamusubiza ati nibyo yaje kuzira nibyo yazize nyine mpera ubutumwa gatare kuki CD badatera mu izamu kandi umwanya ejo niwo mwitozo bamukoresheje cyane kandi wabonaga ashoboye gukunda